aravuga ya Rureshwa. Tuzi ko ari benshi bafite ishyushyu yo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero nge gacamigani kakande kanyurangabo kanyarwanda kazira gusohonya n'ibirari tubashyizigurura n'imara maniga. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twasemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere, ariko bamwe barimo gusiga gakondo bakinundiramo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika. Singa wavuze ko utazi yava atamenya niyajya. Mbaye ikaze rero banyakugira Imana, muraho neza ariko. Banyarwanda banyarwandakazi, nongeye kubaramutsa, nimugira amahoro, Imana n'amafaranga. Ngewe baramutsa, ndi umusizi rutikangarwa kugacu mudatinya urugamba singwa birasingirwa mu kugwendeza bikirandika gapfubye karirwa n'utundi. Ngaye ngoko rero. Ibirari by'insigamugani, aravuga ya Rureshwa, umugani w'umunsi. Uyu mugani bawuco bumvise umubanditsi ugoronzura amagambo y'amayeri akayagira amanyakuri ashaka kuriganya abamuzi, nibwo bavuga ngo aravuga ya Rureshwa, wakomotse kuri Rureshwa rwa Mugema w'Irugendabari ku Ndiza, uwo nahoze ari Gitarama ahagana mu mwaka wa 1900. Uwo mugabo Rureshwa yabayeho ku ngoma ya Cyilima Rugwe. Yari yarabyirukanye na Rugwe kandi barariranwe, kuko nyina wa Rureshwa yari umuja wa Ruganzu Bwimba, ise wa Cyilima Rugwe. Ubwo Ruganzu Bwimba yagiye gutabara Bucengeri mu Gisaka, yasize nyina wa Rugwe mutwite. Amaze kumubyara rero Mugema nawe abyara Rureshwa. Nibwo abana bombi rero bariranwe barakurana. Bukeye Rugwa bamuroga inzoka. Amaze kuzingama Rureshwa arigendera ngo atazamera nkawe. Ajya ku Ndiza ku musozi witwa Rugendabari kwa nyina wabo. Akurirayo aba umusore. Amaze kwigendera ubwo ni Rureshwa Rugwa arakira, maze arakura aba umusore. Bamuha ubwami azungura ise wabo Cyenge. Nuko rero Rureshwa yumvise ko Rugwe yimye, aribaza ati ubu ninjya kwa Rugwe azandeba nabi kuko namutaye mu byago. Ageze aho rero bimwanga mu nda, maze ariyemeza ati ngiye kujyayo mpakwe n'abaja babanye na mama kugeza igihe bazampakirwa kuri Rugwe. Ubwo rero nyina yari yarapfuye. Nuko Rureshwa araboneza ajya kwa Rugwe, ahakwa n'abaja be, akomeza guhakwa nabo, ariko akirinda kubonana na Rugwe. Haciyeho iminsi arahembuka, aratinyuka, maze ajya ku Karubanda, ariko akahajya kebaguza. Yabona Rugwe atungutse akisubirira mu gikari. Amaze kwibagirwa rero uko yari ameze, noneho aratinyuka akajya aguma ku Karubanda akina n'abandi basore baterana ingata. Bukeye rero Rugwe ajya ku Karubanda ashagawe n'abatware be. Akebutse abona Rureshwa aramumenya, aranguririjwe aramusuhuza. Nuko Rureshwa araza ati uraho nyagasani. Icyo gihe cya kera rero ntibakomaga mu mashyi. Bararamukanya, Rugwe amufata ukuboko maze bajyana mu rugo, amubaza aho yabaga. Rureshwa aramusubiza ati buryo umaze kurwara nabuze uwo tuganira n'uwo dukina, maze nigira kwa mama wacu Irugendabari. Numvise ko rero warogowe niko kugaruka, ariko rero nkabura aho nca ngo tubonane. Ayo rero yari amagambo ya Rureshwa. Nuko Cyilima rero aramubaza ati ese ngubu wabaga hehe? Undi arangije ati nabaga mubaja nk'abavomera bakangaburira. Nuko Rugwe amaze kumva amagambo ya Rureshwa biramubabaza cyane, maze aramubaza ati none se ko twabanye abakene, none nkaba naragutanze gukira, urifuza iki naguha? Nuko Rureshwa aramusubiza ati nyagasani rero icyangiza vuba ahangaha nuko wangira umunyanzoga wawe, kandi uzi ko n'ubundi tukiri abana twajyaga guhakwa ku banyanzoga ngo badufungurire. Nuko Rugwe ati nkuhaye kuba umunyanzoga ukagira izawe mu nzu yawe utegeka, kandi ugategeka n'abanyanzoga bandi bose. Kuva ubwo ngubwo rero Rureshwa ahabwa inzu bwite anategeka abanyanzoga bose ba Rugwe.
mbese aratunganirwa yibagirwa uko yari ameze mbere. Bukeye rero haza umuntu w'inshuti yabo yiriwe ku karubanda yishwe n'inyota, aza kumusaba inzoga. Atungutse aho ngaho hari ahasanga abantu bahwanye nawe b'abakire. We yibwiraga ko natunguka Rureshwa mumenya kuko ubundi yari inshuti y'iwabo. Ariko rero atungutse arasuhuza. Rureshwa mukebutse ntiyamureba n'irihumye, ahubwo aramubwira ati mba mu ruhando wambwa we. Umugabo asubira inyuma yumiwe. Nuko uwo mugabo rero yari afite inshuti bwami kandi zikaba abanzi ba Rureshwa. Ajya kubizitekerereza azibwira nuko mu nzu y'inzoga Rureshwa ategekamo bimaze gusumba iby'ubwami. Babandi rero baca hasi bajya kurega Rureshwa kuri Rugwe. Barangije baramubwira bati nyagasani ntango uzamenya aho wankumaniye. Bati mbese uzi ko inzoga zawe zibamo rubanda rwose? Nuko Rugwe amaze kubyumva rero akeka ko hari ibyo abarezi. Ati nimugende nzabasubiza. Nibwo rero agiye kugenzura Rureshwa ngo agere mu nzu ye y'inzoga, asanga hari abantu baruta b'ibwami. Asanga Rureshwa yasinze. Aramubaza ati ko ndeba uri umusinzi n'abantu bawe, inzoga zanjye uzitegeka buryo ki? Nuko Rureshwa aramusubiza ati ni inzoga na nzoga, nureka gusinda nanjye nzabireka. Nuko Rugwe rero arikubura arigendera. Ariko agenda rero amurakariye kuko yigereranyije nawe, mbese yigereranije n'umwami. Nuko rero Rugwe ageze iwe aramutumiza araza. Rugwe ati ntunyaze inzoga zanjye n'ibyanjye byose, kandi ntegetse ko nta muntu uzagusomya ku nzoga n'umwe. Ati kandi icyo ntakunyaze gusa n'amazi. Nuko kuva ubwo rero Rureshwa abantu bakajya bamwirinda nibegerane nawe, apfa yishwe n'imangango. Amaze kwicwa n'urwo ruhato rero rubanda bakomeza kuzirikana amayeri ye, bayakumuraho umugani bacira ku muntu bumvise agoronzura amagambo uko bitari. Bakagira bati aravuga ya Rureshwa, banavuga ngo kandi aravuga ya nyira Rureshwa. Kuvuga ya Rureshwa ni ukureshagizwa cyangwa kugoronzora amagambo by'amayeri yo kubeshya. Ngaye nguko rero n'umusizi Rutikanga. Wibuke gukanda subscribe, like cyane kandi share, usige n'igitekerezo muri comment box. Niba ari n'insigamugani nifuza ko tuzagusobanurira, tuzayisobanurira rwose nta shiti. Murakoze cyane, nimukomeze mutengamare.